Nyemere tuwa mashi menshi cyane rwose mbona ko binogeye amaso. Desire yarahiye kuguha akaguheta nyemerere nanone wakire. Urakoze cyane, reka nsabe bashi bacu banyemerere babakire basubirize ku meza kandi kugira tubona urukundo rwawe mu mugani w'umwana w'ikiraro aho ahindukiye yisubiyemo aravuga ati sinkwiye kuba umwana wawe ariko naba n'umugaragu. Ntabwo yari azi ko umutegereje nk'umwana. Uyu mugoroba ni ko udutegereje kugira ngo tugire abana mu rugo rwa Data. Igihe yahindukiye akagaruka ntabwo wigeze umubaza uko yagiye cumi n'umunani wamuhaye, ntiwigeze umubaza amafaranga yapfushije. Thank you.
ikanzu ya Berika umunyemerere twa Imana Gisenge turaza gusaba mama twagize Imana Gisenge shumakaze Imana bajwe n'inkweto yanjye inkweto noneho tutajya kwiyogisha Turakomereza n'abashyitsi bacu please continue komezanya nabo Ibyiza cyane uyu munsi ntabwo usanzwe turabishimiye rwose cheers Pasite Ufite ibirori byiza najya kwicara cyose Murakoze cyane abandi dukomereze Abandi dukomereze hariya Dusigaranye na ba nyir'ubwite cheers hagati yanyu Kibona somongere twasenze Amashi menshi nyabonene rwose mana ko yagiye amaso Uziyagije neza Reka nsabe ko bakira Tugakomereza Afurika kugira ngo dukoreshe umwanya wacu neza Afatanya Benita mufatanye Akomeza n'izindi kandi Twamashyi menshi cyane ngibi bimenyetso by'urugo rwiza rw'umucyo
waruhutse kandi si ndagira ngo no kuba no kugutindira ngo ugucisha amatsiko umpaye umwanya nakubwira icy'ingenzi rwose umwanya ni uwanyu murakoze murakoze cyane kuko niza n'umuntu utwara kuko kandi nawe abaho mu kinyarwanda umaze kudusaba waratumwitira umugosha kuko ntawe wikosha turagukosha uradukwera turashima tumaze gushima noneho ukora ibyangombwa byose uratumwita ariko itariki ya cumi n'umwe ukwezi kwa cumi na kabiri kumvikana ko tuzakwiga rya jambo rero wari furazi isezeranye yose uyu munsi twaje tuguhekeye tuza tuguhekeye nagira ngo rero sinshaka kurushya abana ariko Brezil na Benita bahabwa kuko mpagurukije Benita naba ntoranyije nagira ngo rero uwambere umugabo ni Brezil nagira ngo rero imiryango tukomere amashyi barwanye aba bana nibo baduteranyije abana nibo batumye bamwe duhura tutari tuziranye turamenyanye aba bana nibo bubatse umuryango hagati ya Nyatani na Ntaganzwa none uyu munsi ikintu nakubwira nagira ni umwana avuye iwabo agiye iwabo umukobwa maze rero Brezil watoranyije nawe kuko agiye kwaragaza tumwumvira kutaganzwa ubu tuzahora tubona imihigo sibyo umuhigo rero w'umwaka tuba twavuze turawesheje ari kwaragaza bagize bati tuzubakira umwana wacu ariko Wanyatanyi bagize gahunda bati umwaka w'ibihumbi makumyabiri na rimwe tuzubakira ibisigaye turaganira umwanya turacyabifitanira ndagira ngo nsubire muri wa mwanya n'ibyemereye kuko ubutumwa nabukoreshejeho sinkubwiye ngo dore umwana dore urabareba abana bose ni abana murakoze cyane ni muteze amashyi kuri muryango umuryango Wanyatanyi ni imfura kabiri bibiliya iravuga ngo beraho mu isi nibo mfura imana yishimira ariko ni n'imfura z'abanyarwanda kuko aho twasezeraniye turahabasanze turahahuriye imana ibahe umugisha Beni ni ikaze iwacu kandi nk'uko umubyeyi abivuze uvuye iwanyu ariko uje n'iwanyu ni mu biganza bihere n'ibiganza bitagatifu hamwe n'imana n'abavandimwe ubu imvugo isigaye igezwa ubu ngubu ba irenge bakoresha ijuru niryo bugufi hamwe n'imana n'abavandimwe ijuru niryo bugufi uwiteka azadushyigikira kandi ibyiza byose tuzabibona umuryango mwiza rero simvuga mu butumwa mwantumye narawushoboje murabibona ko twakiriye mu kazana sibyo ni mu nyemere ahasigaye twanze iki gitaramo ninongera kukurogoya rwose ubinganire imana iguha umugisha Yeah.
turi turi shuka mwiza praise imani baho kugiza yubakire rukomere turabakunda cyane I'm gonna feed this head that I know.
tuzabe muri buno bukwe gusa ahubwo tuzabe mu bukwe buno bushushanyije ubukwe bw'umwana w'intama ubukwe bw'umwana w'abami murakoze cyane president turabakunda cyane na Benita God bless you guys numvishwe isa n'iby'abantu benshi n'irisa n'iby'amazi menshi asoma n'irisa n'ibyo guhinda kw'inkuba gukomeye kwinshi rivuga riti haleluya kuko umwami imana yacu ishobora byose iri ku ngoma tunezerwe twishime tuyihimbaze kuko ubukwe bw'umwana w'intama usohoye umugeni we akaba yiteguye kandi ahawe kwambara umwenda w'igitare mwiza urabagirana utanduye uwo mwenda w'igitare mwiza niwo mirimo yo gukiranuka yabera arambwira ati andika uti hahirwa abatorewe ubukwe bw'umwana w'intama kandi atayo magambo nay'ukuri kw'imana arambwira ati andika ati hahirwa abatorewe ubukwe bw'umwana w'intama kandi uti aya ni amagambo y'ukuri kw'imana hanyuma y'ibyo mbona abantu benshi umuntu atabasha kubara bo mu mahanga yose n'imiryango yose n'amoko yose n'indimi zose bahagaze imbere ya ntebe imbere y'umwana w'intama bambaye ibishura byera kandi bafite amashami n'imikindo mu ntoki zabo umwe muri ba bakuru arambaza ati aba bambaye ibishura byera ni bande kandi bavuye he ndamusubiza nti umwami wanjye wowe ubizi arambwira ati aba ni abavuye mu buryo bw'umubabaro mwinshi kandi bameshe ibishura byabo babyejesha amaraso y'umwana w'intama haleluya haleluya hahirwa abatorewe ubukwe bw'umwana w'intama ndimo nibwira mu mutima wanjye ngo niyo perezida atantumira nari kwizana hahirwa abatorewe ubukwe bw'ubwa perezida gukorera imana ariko hari ubundi bukwe nshuti z'imana haleluya ese urabwiteguwe gutorwa ni none kwakira invitasiyo y'ubwo bukwe ni none ntabwo ari ejo ni ibirori birenze ibingibi ni ibirori bizatangwa n'abantu benshi dukunda kuvuga bigisha iyo nzira irafunganye ariko Yohana arebye yaravuze ngo ukabona abantu benshi n'amoko menshi n'indimi zose benshi barimo bagana aho ngaho hanyuma ngo abarebye asanga bahuriye ku kintu kimwe asanga bameshe ibishura byabo mu maraso y'umwana w'intama haleluya Yohana akibaza avuga ngo ariko saba ni bande nako mareka amaza ngo aba ni bande aravuga ati ni wowe ubizi aravuga ngo ni ba bandi bakuye muri ibyo mibabaro myinshi haleluya nubwo inzira ifunganye nubwo harimo kwigomwa kwinshi nubwo hari imibabaro myinshi ariko hari ibirori bidutegereje hariya hakurya reka duhuriye mu bukwe bwa Presile na Benita ni umugisha kubagira imana ibahe umugisha ariko kandi reka tuzahure muri kiriya gitaramo ntabwo uzakijyanwamo n'uko wabaye inshuti ya Presile arakora umurimo mwiza ntabwo tuzakijyanwamo n'uko twamenyanye n'abashumba bacu ntabwo tuzakijyanwamo n'uko navuze ubutumwa cyane wenda ukabuze izina ryanjye nuko twahuye n'umwana w'intama haleluya tukabarirwa ibyaha byacu n'ibicumuro byacu amazina yacu uyu munsi akaba yanditswe mu gitabo cy'ubugingo kuko nitwa no muri bino birori hari amatangazo yo gupfa ari bubeho wenda hagati muri twebwe imana iraduha iminsi yo kurama iratwongera iminsi yo kuba ariko abantu bahora bapfa kandi bahora bashyingura kwandikwa muri icyo gitabo n'uyu munsi ntabwo ari umuryango w'idini runaka ntabwo ari aho nsengera ahubwo hari umwana w'intama wagiye ku musaraba ku bwawe nanjye kandi aradutegereje haleluya ari nasangira igaburo rye rya nyuma n'abigishwa be yababwiye ikintu aravuga ngo sinzongera kunywa ku mbuto z'umuzabibu mutaraza mu birori kubana nanjye meza y'umwami ubutumwa bwiza bwe bwanditswe na Mariko 17:25 ngo ndababwira ukuri yuko ntazongera kunywa ku mbuto z'imizabibu kugeza umunsi nzasangira namwe vino nshya mu bwami bw'imana iyo umuntu agize umugisha wo kurama akanacunga ajyaho abana be iminani akaba yabaha amazu n'imirima akaba yabashakira inkwano bagashaka ariko nasanze nta kintu kiruta kumenyesha umuntu ukunda inkuru z'ubwami niyo mpamvu Presile yavuze we na Benita ngo abantu bateranye imiryango yateranye nifuza hara gutanga amahirwe ku bantu bagize umuryango wanjye kugira ngo mbabwire ikintera umunezero kugira ngo mbabwire aho nakuye imbabazi kugira ngo mbabwire aho nkura amahoro iri muri iyi si idatanga amahoro nta handi ni muri Kristo Yesu ese ku munsi nk'uyu nguyu ku itariki nk'iyi tutazibagirwa kubw'ubuntu bw'imana tuzabona Presile na Benita babyara abahungu n'abakobwa tuzababona basaza bizaba ari byiza ariko sishobora kuvuga ku munsi nk'uyu nguyu ngo nanjye izina ryanjye ryandikwe mu gitabo cy'ubugingo hanyuma mu bukwe bw'igitangaza bw'umwana w'intama aho Yesu yarahiye akavuga ngo ntabwo nzongera kugira ibirori
ntabwo nzongera kunywa ku mbuto y'umuzabibu mutari mwaza, hanyuma wowe nanjye tukazahurirayo. Ntabwo gusaba guhaguruka, ushobora kuba wicaranye n'inshuti yawe, ushobora kuba wicaranye na sorokwe cyangwa nyokobwa k'umuntu wubashye, wumva uvuga ati hari idini nkinzemo, hari imirimo y'ubwami yo mu mwami Imana asanzwe nkora, hari ukuntu banzi, ariko nisezera ushobora gukora mu mutima wawe. Ndagira ngo ufate akanya gatoya ko gutekereza. Haleluya. Tugiye kuririmbana n'abakozi b'Imana, tuvuga ngo dukumbuye kumva amakuru y'umurwa. Impamvu tuyakumbura ni uko tuyazi. Abandikisha amazina yo mu gitabo cy'ubugingo basogongeye uwo munezero wo mu ijuru. Tumeze nk'abagezeyo, niyo mpamvu tubategereje kandi tutarageraho. Hari ibintu bisaho twasogongeye. Kristo tumeze nk'abamubonye, niyo mpamvu nubwo baguca umutwe wavuga ngo ntabwo muzaho uyu mwana, naramubonye, turaziranye. Ndagira ngo muri uyu mwanya turimo turirimba indirimbo, ufate akanya gato ko gutekereza. Wibwire ngo si ubukwe bw'umwana w'intama, ese narabutorewe? Ese mfite ubutumire? Si amazina yanjye yanditse mu gitabo cy'abatumiweyo? Nabonye bakeka ingara ku muryango batubaza ibintu byinshi kugira ngo twicare hano, n'ahari hazagerayo aba amazina yawe yanditswe mu gitabo cy'ubugingo. Nongere nkubwire ngo si idini, nongere nkubwire ngo si ukugira imitungo myinshi muri Kigali, nongere nkubwire ngo nta kindi, ni umwana w'intama kandi afite urukundo rwinshi. Arimo arategura ibirori kandi aracyicaye iburyo bwa Data atwingingira. Arimo aravuga ngo Data tegerezaho gatoya, ndebe ko Jean uyu munsi yakumva ubutumwa bwiza, ndebe ko Jacqueline watashye ubukwe bwa Perezida na Benita aharaho uyu munsi wawe umusore wo kwihana, akakongera amahirwe, akakongera ubuntu, akakongera kugira neza ngo arebe ko uyu munsi wakubera uyu nguyu. Reka dufatanye kuririmba nawe utekereza mu mutima wawe. Imana ibumvishe. Uri kubura atage imiryango kandi umucyo n'umwana w'intama umusumbe neza winjiramo. Haleluya, haleluya, ndi komvuza impundu. Haleluya, zinjira mu murwa. Ariko urukundo rwawe utandukanye n'ibyo byose.
isari yukanga chibona aramuhobera aravuga ati mana wanjye wari warapfuye none urazutse aravuga ngo mukureme imyambaro y'ubushwambagare Benita yambaye ikanzu nziza y'umweru itwereka uko umugeni wa Kristo asa urakoze kubwo umurimo wawe urimo gukora mu mitima yacu ukomeze udutegure ukomeze udutunganye nitudahurira muri ubu buzima nidukomeze no gutahama ko asanzwe n'abahungu bacu n'abakobwa bacu bashyingirwa tubyara twororoka ariko mwami reka umutima wacu uhoze kuri ibyo birori bikuru tubikiye kugira ngo tutazatakaza ayo mahirwe kubana nawe icyubahiro cyose nikikugarukire mu izina rya Yesu dusenze mwaribaho umugisha akazi cyane reka nsabe abashyitsi bacu bo kuri high table mwambaye hafi Nije koko abana karamata kugira basangira kabisi n'agahiye kandi nibyo koko muzasangira byose ni muryo heri reka bikore gutyo kugira ngo babisangire mu buryo mwahisemo bakoze cyane Begi byombo mpagaze Mnyemele tuwa mashi menshi chane rigo simbana kubinagia maso Tezile ya lahi kuku waka kuheta mnyemele neno ni wachiri Mwakoze chane rekansare mashiba achuba nyemele babachiri Wasuri za kumeza kanyiri kajira maza kujira musangiri Ntabwo muzarumanga kirazira mwakoye inka nziza n'ababyeyi bari hano n'inshuti kugira ngo bazabagabire ntimukarumange rero reka nongeze umushyi wacu atuzanire roho mutama mutsinsimuzi cyo mufunguye Angabanya makuru bigeza reka mbasare mwese cheers mukubwira asante twa mashi menshi cyane rwose mana ko mbiye amaso ni musobongere nimunyemerere munkurikire murankurikira musuhuza abantu babataha ibirori buri wese arafata icyo ari kunywa tuzajya dukora cheers na tempo zimwe na zimwe uyu mwanya tuharire holy nation namwe musuhuza abantu babataha ibukwe holy nation umanyana wanyu ni karibu ni mwese aho bagira muzajya mubaha Okay.
Amashi menshi cyane, amashi menshi.